mbese kurongorwa nyine ni byiza. Yego rega biriya bintu bituma umuntu wari ufite umujinya umunabi ushira. Ugomba kundongora ukihangana nkarangiza, ukiyemeza ngo ngiye gushaka umugore nzamufata neza, nzamukunda, nzamurongora neza. Gufata neza ntago ari ukugira ngo undandate nk'umwana, oya, kumfata neza ni ukugira ngo kuko mba naravuye iwacu rega mama yarampetse, yaranteruye, yaranyonkeje, manje ngumfate neza, undongore, umbwire utugambo twiza, mbese muri make unteteshe, nibyo mba nshaka. Ko buri inshingano zo kugira ngo wataka umugore umurongore nuko bo babanje kwanza kumutegura bikamwinjiramo nawe kakwinjiramo. No handi uzamurongora yumva bishaka nawe ubishaka, mwese muri mood mufitanye urukundo rudasanzwe. Cyaramutse cyabaye kuri iminota myinshi ni 10 ukabura arangije. Shalom shalom. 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 Iyo umeze neza gutya nuko murongorwa. Umva kandi. Yego cyane rata. None niba koko kuba neza ari kurongorwa nibihe byiza byo gutira akabariro? Nibihe byiza byo kurongorwa? Byiza byo kurongorwa nuko nyine umeze neza tukabaho nta mushiha, nta munabi naki. Mbese kurongorwa nyine ni byiza. Atuma umuntu abyibuha, atuma umuntu azarataye, atuma umuntu asa neza. Yewe urumva ko afite ingero nyinshi cyane umuntu yatanga. Umuntu ashaka no kwarwaye n'ibiheri mu maso ngo bigakira. Niba umuntu ntagaye na kamwe Reka nta mpamvu yo kugira ngo tukarware kandi dukemura ikibazo. Ikibazo kimwe neza. Yego. Umeze neza. Cyane tumeze neza n'ukuri pe. Tumeze neza nari. Aho ngo bishobora no gutuma ugira tayi nk'iyo yawe. Yego cyane nanjye niko mbyumva nkuko mugenzi wanjye abivuzeho. Buri wese aba yasomye kandi aba bifitemo experience nyinshi kuko buriya nta mpamvu ababivuze ko abizi. Ubwo rero wasanga ariyo mpamvu nanjye mfite ibituzi mu mpande. Yego. Niyo mpamvu muramwishimye ngo ntabwo warakara ngo usinzira neza nuko umwe mwarongoye neza. Yego rega biriya bintu bituma umuntu wari ufite umujinya umunabi ushira. None se nirihe kosa umugabo wawe ari mu buriri ashobora gukora ukumva uramwanze cyangwa se ukumva ntiyakagombye kurikora? Kosa rya mbere umugabo ashobora kunkorera rigatuma nyine ngenda muzinukwa. Burya umuntu nubwo tuvuga ngo turangana ariko ntago umuntu mwanga rimwe uwo munsi ngo umuntu agukoreye ikosa ngo itumwanga, ahubwo ni ibintu byarabaye akamenyero. Rero ngiye kosa rishobora gutuma umugabo wanjye mwanga. Umugabo ushaka kundongora akandongora nk'icyumba kigashira ntarangije, akakubwira ati mugabo wanjye kubera ko nzi ko udashobora kuba wabasha kwihangana akira ngo ariko nge sindi muri mude yo kurangiza, ariko ngiye mugende muri mude yo kurangiza ugomba kundongora ukihangana nkarangiza. Irindi kosa ushaka kunkorera ni hahandi mba ndi kumva amazi yambanye menshi mu nda nakubwira ati nkeneye kunyazwa. Abagabo bamwe na bamwe bajya babikora ugasanga uramubwira ati sheri ngenda ndashaka ngo nyaze, noneho akabyanga akahita gucumita kandi ushaka kugira ngo akunyaze amazi agushire mu nda. Ayo makosa uko ari abiri burya ntabwo napfa kuyihangana mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Ese kuvuga ko ari ukuganira icyo umugabo akeneye n'icyo umugore akeneye cyane. Ubundi muri bake nuko wenda abantu benshi tujya dukwepa inshingano. Hari inshingano kuganira, hari n'inshinga umuntu yiyemeza ariko ntayikore. Ukiyemeza ngo ngiye gushaka umugore nzamufata neza, nzamukunda, nzamurongora neza. Gufata neza ntago ari ukugira ngo undandate nk'umwana, oya, kumfata neza ni ukugira ngo kuko mba naravuye iwacu rega mama yarampetse, yaranteruye, yaranyonkeje, manje ngumfate neza, undongore, umbwire utugambo twiza, mbese muri make unteteshe, nibyo mba nshaka. Iyo nshinga rero yuramutse umeze nk'uyikwepa ibi buryo urugo ruba rwapfuye. Nukuri bivuga ko urugo ruba rwasenyutse. Nk'ubu muri no minsi hari ingo nyinshi cyane, hari abantu benshi bajya batwandikira bakatubwira ati nyamuneka mu nsaidire mugire gutya. Ingo zagiye ugasanga umugabo arakwipa inshingano zo kurongora umugore we kandi akarenga akajya kukigura hanze. Urumva ibyo bintu bitababaje se? Birababaje kubona umugabo yasiga umugore mwiza nkanjye mu rugo. Okay, wenda ntago nitatse cyane ariko nakitangaho urugero ko inshingano z'umugore mu rugo nazuzuza.
inshingano z'umugore mu rugo ni ukurongorwa, gufata neza umugabo, kumutekera, gufata neza abana no kubyara, kandi izo nshingano ndazifite. Gutegura umugore wawe ni inshingano kandi nabyo hari abagabo benshi batabikora, ntategura umugore we. Icyo bivugaho bibaho cyane, ugasanga nyine umugabo ntabwo yateguye umugore we, ariko burya njye mbibara nkaho sinzi uba wanataye n'inshingano zawe, kuko buriya inshingano zo kugira ngo wataka umugore umurongore ni uko uba wabanje kwanza kumutegura, ubanza kumutegura bikamwinjiramo nawe bikakwinjiramo, niho hantu uzamurongora yumva bishaka nawe ubishaka, mwese muri mudu mufitanye urukundo rudasanzwe, ugasanga imibonano mpuzabitsina yaryoshye mu rwego ruri hejuru. Niyo mpamvu ngewe nagira inama abagabo batajya bategura abagore babo, kubabwira ngo mujye mutegura abagore banyu, kuko nicyo kintu cya mbere mu buzima kiryoha iyo mubikoze imibonano mpuzabitsina mwateguranye. Ni gute umugabo yagutegura? Umugabo nigeze wenda hari igihe nigeze kukadomamo, ariko abagabo bategura bitandukanye kandi n'abagore twese dutegurwa bitandukanye. Umugabo ashobora kuza agahera ku muryango akagusuza, sheri wiriwe, yego niriwe, umeze ute, mbize neza, se ukundi udafite mudu, utari muri mudu nziza, uvuga ati simeze neza ndarwaye. Icyo gihe nta kintu umugabo akoze, ariko ashobora no kuza ageze mu rugo arasuhuje, umusamiye hejuru, sheri nari ngukumbuye bebe, utuntu nk'utwo. Hari igihe nawe ubwawe kumutegurira ntabwo bikugora, utubona ko umuntu nyine ari muri mudu nziza. Noneho gutegura umugore wambajije, ushobora kugera mu buriri umugore nta bushake afite ukamukoraho, ariko iyo umukozeho ugakora ku mabere, ugakora ku matako arabyemera. Icyo gihe yabikwemereye ntagukubita inkokora, uhita wumva ko yabishatse. Umugore akundwa gukareswa, cyangwa se reka mvuge ko ngiye kugukaresa, nihe karese ukunda? Ku buryo umugabo yagukaresa ukumva urishimye, nihe karese ya mbere, ako nyine ugira ngo warose batamenyaga. Reka abantu bakeneye kumenya kuko babishaka, abagira ngo atumenyeshe wowe ugira ngo umuntu amenye ibanga kabisa, kanagarisaba baba bikeneye abantu, baba bakeneye kuba ati umukobwa mwiza nk'uyu, umwana mwiza nk'uyu. Ni ukuvuga ngo twigire mu buriri turiyambaye twese, twambaye ubusa, turaryamye, umugabo agasa nk'aho atabyitayeho, kwa kundi imibiri yacu ibikorakoranaho, biriya bintu birica. Kandi ndakeka n'abagore benshi niko bameze. Yego, tumubiri ku wundi. Nihe karese wo gufata? Nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, karese eshatu avuze nta mugore zidafata. Uwo mugore ziramutse zitamufata yaba afite ibindi bintu ashaka, cyangwa se yaba afite n'ikibazo ngerage namutera inkunga yo kujya kumuvuza. Niba umugabo, urugero njyewe uyu nguna nubwo nakirirwa mbisubiramo, buri gihe imibiri yacu imeze nka simako, umva igenda ikururana, kuko ibyo bintu bitatu tuvuze nta mugore bitabaho. Ubwo umugore bitabaho afite ikibazo, nimero ayishyire hasi hariya, njyewe nze kumusobanurira icyo agomba gukora, nta kindi kintu numva narenzaho pe. Ariko ko bavuga ngo hari umugore wishyushye cyane ugira gutyo ugashyiramo ukumva birashyushye, niko bimeze? Nabayagazwe ndagone, umva kiragenda kikaka umuriro, umva ku buryo ushobora kuyishyiramo ikanashya. Cyaramutse cyabaye kuriya iminota myinshi ni 10 ukaba urarangije, kandi wajya kurangiza 30. Ariko abantu bakore kujya impaka, nihiye minota wumva wakora imibonano mpuzabitsina ukumva urishimye? Njyewe ku ruhare rwanjye, akenshi na kenshi iyo umugore adaheruka kurongorwa, cyangwa se umukobwa cyangwa se umugabo adaheruka kurongora, ntabwo iminota 10 yayirenza, kubera ko aba bifitiye ifemba abikumbuye. Nanjye umugore mba mbikumbuye, njyewe no mu minota 10 bitewe n'uburyo umugabo mukundamo, tugiye guhura ndamukunda, yamamagaye sheri ndamutegura, nshobora no mu minota 10 kurangijamo iture ebyiri, kubera ko mba mwishimiye kandi mushaka mukumbuye. Yego, reka tubashimire, mwakoze cyane mu by'ukuri kuba muje hano mukatugezaho ubumenyi, turabashimiye. Yego, natwe turabashimiye cyane. Turabashimiye. Sawa, urakoze cyane. Turi kumwe.